Hehe koko? Ku bantu bazi amateka ya Rwanyonga na Rwabugiri, bari bafite umugaragu witwa Kinigamazi. Bagiye gusogongera intango, Kinigamazi niwe agombaga kumenya ibintu umwami agomba kurya, ibintu byose, ahantu agomba gukandagira. N'intango barayizana, Kinigamazi baramubwira bati: "Ko iyi ntango umwami akwiriye kuyisomaho." Kinigamazi ayunamaho, ayunamye yumva ni umutsamu umwe wa danger. Bari bamukubise umuheha witwa Ruvunabataka. Arabanza arayikonoza neza. Kinigamazi aragotomera kuri ya ntanga. Abami mu mwami barahagaze, barategereje. Kinigamazi atanga uburenganzira, kuko iyo atatangaga uburenganzira umwami ntacyo yashakaga kurya cyangwa Ntabwo ngo akine. byashobokaga. Ntabwo byashobokaga. Noneho Kinigamazi amaze gukonoza, agejeje ku ndiba, areguka, areba umwami mu maso, aramubwira ati: "Nyagasani, inzoga yari irimo hano nasanze ari ngikwiriye." Bivuze ngo ntabwo bamenye nimba yaryoshye cyangwa ari bishye, ntacyo bari kumenya. Nta kintu bari kumenya. Kinigamazi ni umuntu mubi cyane. Yaratamira arinumira. Bucece yumvishe umutsama, yumvishe imbetezi, arayumva urwunyunyu, aravuga ati: Unyibukije umuvandimwe Yago.